isaha y'urubyiruko kabisa kabisa ndabyemeza cyane igare ryatunga umu naguze ibibanza bibiri igakorokombe je ubikubwira uruganda ndutangizana kuko ndutangije amafaranga 2000 urakora mutuzi undi expert nawo ukakoraho ukasigiriza nkasigo umugeni akazi kagera amafaranga kabisa isaha y'urubyiruko ndi nubwo nayaguhije nanye ndashaka kubenje niye Ni kiganiro cya Ministeri y'urubyiruko ikoranabuhanga kigamije gushishikariza urubyiruko rw'u Rwanda gukunda umurimo bakiteza imbere. Bakunzi be kiganiro saha y'urubyiruko ndabasuze yeye nitwa Masada w'abakonsumateri mu Rwanda nko kumbimenyereye uyu munsi tujye ganira ku kiganiro kivuga nti ese urubyiruko rumaze kwekorera iki rukoresheje ikoranabuhanga twifitiye hano mu Rwanda. Tugiye kurebera hamwe mu byukuri urubyiruko rwabasize gukora nko rugero babasize gukora akaplikasiyo cyangwa se akantu k'ikoranabuhanga kusobora gukoresha telefoni yawe utahamagariza amayinite ahubwo ukahamagara taxi vatiri reka kusanga holi hari urubyiruko rwinzi rwakoze noneho ubu ngubu muraza kubona urubyiruko rwako babase gukora telefoni yawe ku buryo usobora kureba televiziyo utiriwe ugira cya televiziyo cya rutura hari ubuntu bwinzi usobora kubona hari ababase gukora ikoranabuhanga mu kukoherezanya amayinite n'amafaranga ibyo byose utiriwe ukoresha biriya mumenyereye ya mobile money n'ibiki byose ahubwo no buryo busasa reka baze babibwirire mu kiganiro cyacu ndizera ko muri buryo herwe kandi mukisima isaha y'urubyiruko twashoboye gushyiraho ikintu cyitwa K-Lab K-Lab ni ahantu urubyiruko ruza bagahurira ahantu hamwe tubashyiramo internet yihuta baza bafite computers zabo noneho tukabashakira aho bitanwa ni ba mentors mentors ni abantu bafitemo bafite ubuhanga mu bintu bya technology noneho urubyiruko rugashobora kubiyambaza mu gihe cyose babakeneye aba mentors bakabahereza umuyoboro w'ukuntu bashobora gutangira amasosiyete yabo n'ukuntu bashobora gutuma startups zabo zishobora kuba project yanjye na Kozone startup yitwa Quick Rides aho dufasha abantu kubona taxi zibegere dukoresha location yabo ino idea twayitekerejeho turi abantu bane twese turi mu rugero rumwe twese turangije high school muri gap yacu twaje gusanga amabisi ni meza dufasha muri transport ahendutse ariko hakaba hari ikibazo yuko haba hari imirongo miremire ku mabisi kabare nuko amamoto nago turagera kuyizera cyane kuko akora amaxida menshi turavuga comfortable system ya transport na ma taxi voiture ariko biragoye kuyageza ku muntu agaboneka ahantu hose turavuga ngo turamutse dushoboye kugira taxi cheaper tukazegeza n'abantu twa dusozinze ikibazo gikomeye cyane aba aribwo dutekereza gukora in application abantu bashobora gukoresha kuba taxi zibegere bashobora gutangira taxi n'abagenzi babo ku buryo n'ibiciro byagabanye So uburyo bigenda udownloading application yacu ngo ubikora muri Android phones and then ugakanda kuri tap for your ride because ibyo ngibyo tubona location yawe and then tukayikomparinga na location yaba drivers bose dufite muri database yacu muri uwo mwanya dushobora kubona umu driver ukwegere muri kayo ya 1 kilometer umu driver ze ko ntabwo ari more than 5 minutes away from you and then iyo tumaze kubona aba driver tuguha choice yo guhitamo hagati y'aba driver bane bakwegereye yese mu mushoferi wawe ushyiramo destination yaho ugiye then ukohereza izo information izo information ziza kuri phone y'umu driver n'abafite smartphone agashobora kubona ko hari umuntu uri hafi yawe ushaka kuko agenda mu mujyi uremera kumutwara iyo umu driver ya acceptinze kukujyana then uhita ubona contact information ze amazina ye ndetse na nimero ya plaque y'imodoka kugira ngo imodoka nize ize gushobora kwiyandikisha ku kariya yawe and then from there ushobora kwihamagara cyangwa ukamwohereza message ukamuha exactly aho uri nge banyita Moses Cedric abankorera Vugap Limited tukaba twaje kugaragaza serivisi yacu nshya yitwa Vugapay Vugapay ni application ikwemera kohereza amafaranga ukatuvuga iyo akuye kuri MTN ukayohereza kuri Airtel cyangwa se ukayohereza kuri Tigo cyangwa se ukayakura kuri Airtel na Tigo hose iyo ushaka kohereza umuntu amafaranga uyakuye kuri MTN uyohereze kuri Airtel gusa banza uyariture kuri MTN banze noneho ushaka umu ajenti wa Airtel noneho uyadepoze uyabitse nyuma yaho ubone kuyakohereza kuri uwo muntu wa Airtel ubu ngubu iyi ngiyi Vugapay ni ya gatatu ubundi twabanje dukora WhatsApp iri mu Kinyarwanda ikwemera kohereza amamesaje ukanahamagara ku muntu ukoresheje interineti gukora amaplikasiyo yunguka gute ubu ngubu dufite amaplikasiyo atatu dufite Vuga App dufite na Vugapay na Rwanda TV application actually twunguka kuri application imwe gusa
yitwa Rwanda TV application ikwemerera kureba televiziyo Rwanda kuri mobile phone. So ino application dufite about 5,500 by'aba user. So uko aba bantu bayireba application niko twunguka twinjiza amayuro 5 kuri amayuro 12 ku munsi. Nitwa Nabirwe Fine, umwe mu bashinze Hirepipe, akaba ari application ifasha abakoresha kubona abakozi byoroshye. Ushaka akazi arabanza agakora account kuri application yacu, yamara kuyirangiza, yamara gukora account, noneho rero umukoresha niba ashaka umukozi cyangwa abakozi benshi, ikintu akora kuri Hirepipe hari useleksiyona nyine amakriteri ushaka kubona muri uwo mukozi wawe. Noneho mu rero wamara uselectinga ayo makriteri, noneho wangizwa hari buton ukika ukabona list y'abantu nyine bafite izo kriteri wifuza. Nitwa Kabayiza Yannick, nkaba ndi co-founder and CEO wa application muri telefone yitwa Lost and Found. So Lost and Found ni app ushyira muri telefone yawe mu gihe wabuze nk'indangamuntu cyangwa telefone cyangwa laptop, iyo uyishyizemo igufasha kuguhuza n'umuntu wayitoraguye. Tuvuge wataye nk'indangamuntu yawe muri bus cyangwa ahandi hantu, igatoragurwa n'undi mugenzi, cyo Lost and Found kumarira iguhuza n'uwayitoraguye. Uwataye nk'indangamuntu yiwe agomba kuba afite application ku buryo ahita avuga ati mburi indangamuntu yanjye aha n'aha. N'uyitoraguye nawe biba byiza iyo ahise ayishyira muri telefone kugira avuga ati ntoraguye indangamuntu ya kanaka, niba ari uburyo mwagira yangeraho dore telefone zanjye. Yamara kwishyira muri app iti checking wayitoye n'uwayitoraguye, yabona bisa ikatikoreza notification kubwira ko kanaka yatoye indangamuntu yawe. Iyo bavuze Go Limited, umunyarwanda agomba kumva company ifasha abanyarwanda gushyira serivisi zabo online, kuko du creating a website, bakora mobile app, bakora na social media management. Ibyo byose ni ugufasha ama business yose kugira ngo ajye online, nk'uko siloga yacu ibivuga, ivuga ngo enter the digital world. Hari ibibazo n'ubu biracyahari, abantu nk'abantu baturutse hanze agashaka wenda restora, agashaka ahantu ba nyine hari utu business tuba dukenewe tudafite website. Kandi tuzi ko iyo business ifite web umuntu agasakinga ashobora kwibona nyine. Rero twe tuje gukemura ibyo bibazo by'abantu babura service kandi zihari ariko zitazwi. Twe tumaze kureba ko government iri kuvuga ngo barashaka kuva kuri analog, nabyita analog ariko babyita kuva ku mpapuro, batanga impapuro zo muri zo ma conference nk'ubu ngubu muri Transform Africa, bakaskeje bakayishyira ku mpapuro. Ibintu byose umunaka n'umuorganizer cyangwa umuspeaker haba hari nk'ikibazo ashaka nko kuvuga habaye change hagati mu nama, bikaba ngombwa ko ajya imbere kubivuga. Kandi application yacu organizer ashobora gusendinga a push notification ku bantu bose bafite application muri iyo nama, bagashobora kubibona byihuse bidafata umwanya munini. Polisi y'u Rwanda ivuga ko bashaka kujya kuri paperless, so basically nicyo twari dushaka gufatanya na polisi y'u Rwanda ivuga paperless conferences, kandi tukabona ko bikazaduha n'isoko kuri twebwe ko babona kujya uzaba hub conference, bazajya bagira ama conference menshi mu Rwanda. So twumva natwe twamakinga inemu dukurikije ibyo bintu. John Sadaka ya Rwanda ni urubuga ruboneka kuri internet. Kugeza ubu twafunguye rukusanyirizwaho amakuru uko nabivuze y'amateka kuri Jenoside, mbere ya Jenoside, igihe cya Jenoside na nyuma ya Jenoside, kugira ngo isi imenye ayo mateka, kugira ngo abariho ubu n'abazaza bazabashe gusobanukirwa n'amateka ya Jenoside, kumva neza amateka u Rwanda rwanyuzemo, ndetse no gukora ubushakashatsi burenze twebwe ibyo turimo turakora uyu munsi. Uru rubuga rero rukaba kugeza ubu rufite amakuru cyangwa se ibintu muri kategori zitandukanye bigera ku 800, ariko tukaba dufite byinshi kurushaho kuko dufite n'ububiko fizike burimo andi makuru tutari twabasha gushyira aho ngaho. Ni akazi gakomeza rero. Ibigaragaraho harimo ubuhamya mu buryo bw'amajwi n'amashusho bw'abacitse ku icumu, bakoze ibyaha bya Jenoside, abahisha abantu mu gihe cya Jenoside, ndetse n'ubuhamya bw'abasaza, abantu bakuru bari bakuze mu gihe cya 59, babasha kudusobanurira no kutuganiriza ku mateka
imizi ya jenoside n'amateka muri rusange y'urwanda rwanyuze hariho amafoto ndetse hariho n'amakarte amakarte agaragaza aho inzibutso zitandukanye ziri mu gihugu ndetse n'amateka y'izo nzibutso ku buryo abantu bakoresha uru rubuga bashobora gusura inzibutso zitandukanye bifashishije ikoranabuhanga batarinze kuba bari mu Rwanda ibyo dukora muri data system ubundi turi tu développe ma logiciel tukanayacuruza none muri gira ICT tu développe ama logiciel arijyanye n'ibintu bya education no guhugura abantu muri programme nyinshi dufite muri gira ICT harimo programme yo guhugura abarimu mu kwigisha bakoresheje ikoranabuhanga tukongera tukabaha ama logiciel atuma babasha koheza note abanyeshuri kubigisha online kubakoresha ibizami online kubafasha kubakoresha amadevoiri gushyira note online na offline igihe cyose babishoboye tunafasha amashuri atabishoboye kuba yagera yagura computer lab cyangwa se computer zisanzwe hari nk'ama programme wabaga wakwandikira mu ishuri ukayandika nka note ariko ntiwe washobora kuyagira kuyashyira mu bikorwa ukabona icyo akora rero nkagira ICT ko yaraduprovidinze izo computer ikaduhereza n'ama computer labs mashyashya byatumye benshi muri twe dushobora kugirana tukaplayinga ibyo tuba twize muri class ubu bintu yadufashije hari nk'ibikoresho ubukeneye twashoboraga kuvana ku ishuri icyo yakoze ni uko yatwegereje ibyo bikoresho tukaba twashobora kuva ku ishuri ibyo twigiye ku ishuri tukaza tukabishyira mu bikorwa dukoresha ibyo bikoresho baba baduhaye umuntu atashobora kuba yavana ku ishuri bigatuma rero ubona ko nibyo wize muri class kuba wibwiye ko wabyumvise umwarimu abisobanura ushobora no kubishyira mu bikorwa noneho ukareba ese ibyo nize koko bifite ikintu byatanga bifite icyo namarira njyewe ubwanjye kubona nabyumvisha neza ndetse nkaba nashobora no kwisobanurira n'abandi isaha y'urubyiruko icyo nababwira ni uko buri kintu cyose gishoboka nimba ufite dream yo gukora ikintu kirashoboka bisaba gusa kubishyiramo imbaraga n'ubushake ko nkatwe hari iminsi imwe nigize naha mu rugo namara amasaha 24 nyikora kuri kino kiraho kuba ko nari nyifite passion ziko ishobora gufasha abantu benshi kandi ubu ngubu kiri kuba productive so ni ugusiga kuri dreams zawe bakagira passion bakabishyiramo imbaraga after all paying off abanyeshuri bagenzi banjye icyo nabashishikariza ni uko batareka kubona amashine nk'ikintu ukoresha ngo ujye kureba filime kuri internet gusa ahubwo ari ikintu ushobora gukoresha ugadevelopa nka programme software cyangwa se video player ukaba wayikoresha kugira ngo ufashe na sosiyete yawe ukaba wakora ikintu ukagikora sosiyete ikagishima ukaba wakibyazamo business uhereye kuri ya mashine agira ICT yaguhaye bigatuma rero utavuga ngo ibyo nigiye ku ishuri biraguma mu ikayi gusa ahubwo nzabikora muri pratique mbe nanafashe na sosiyete yanjye tugomba kuva mu bintu biri lokali tukagera kuri market nini rero ntabwo twabigeraho turi gukora lokali nta ma web dufite tutari online nkuko amarisa cyerekana ko nka smartphone ari kwiyongera mu Rwanda ntabwo tugomba gukoresha za smartphone gucatinga gusa tugomba no kubikoresha dukora business twongera abakiriya muri business zacu tureba business ziri mu Rwanda kugira ngo tukomeze twongere creativity tubone natwe icyo twafasha u Rwanda n'ahandi ndagira ngo mbwire urubyiruko wenda abantu bose baba bafite idea yo gukora kamwe bagakore kuko ntibamenya aho bita bigira bikaba neza abandi bantu bakabikunda bakagufasha ese bakagutera n'inkunga bakabikomeza gukora muri field ya computer ntabwo biba bigusaba amafaranga menshi kugira ngo utangize project yawe ugomba kuba ufite some skills ubushake kandi uri passionate about ibyo urimo urakora aha ngira ngo burero mwabiboneye mwabonye n'amaso yanyu ko amahirwe arahari kandi n'ubuhanga burahari ikisigaye ni ukubyaza amahirwe tufite buri umwe wese akareba nti ni iki nakoresha iri koranabuhanga ryanyegerezwe kandi mu by'ukuri birasoboka reka tuzahure mu kiganiro cy'ubutaha isaha y'urubyiruko kabisa ndabyemeza cyane igare ryatunga umuntu naguze ibibanza bibiri igakorokombe ngiye kubwira uru ruganda ndutangizana kuko narutangije amafaranga 2000 urakora mutuzi ubundi expert now ukakoraho ukasigiriza nkasigwa umugeni akazi kagera amafaranga kabisa isaha y'urubyiruko ndi nubwo nayaguhije nanjye ndashaka kuba injeniyeri isaha y'urubyiruko